Itangazo ryihutirwa rireba abasore bagiye kugumirwa nako bagumiwe. Uwa mbere ni Papa Sava, hagakurikiraho Philipita, hagakurikiraho Bamenya, hagakurikiraho Maître René. Kuri benshi ra, dore amasaro arahari. N'abirirwa batubeshya ba Titi Brown, barimo batubeshya we na Nyambo, ibyabo biraza kugaragara, turaza kubishyira ahagaragara. Dore salle zirahari, kubera iki mutarongora? Muzajya muvuga ngo salle mwabuze salle nziza, mwirirwa mubeshya. Reba iyo salle, urahabona? Urahabona? Urabona ukuntu hangana? Urahabona? Philipita aheze mu rugo. Maître René aheze mu rugo. Noneho byagera kuri DJ Brian noneho, ariko DJ Brian turamubona gute? Twagera kuri Jihad. Ariko se aba basore ni ibiki? Ntibarongora. Kubera iki? Dore salle Papa Sava, kubera iki? Iri ni itangazo ryihutirwa ribereka salle mugomba kuzakoreramo ubukwe. Nk'abantu bo muri showbiz. Ubu muzaba mwishinga Anita Pendo, Anita Pendo afite abana. Mwirwe mugenda mujyana inzara. Dore salle ngiyi.